Dushimiye Imana rero kuko yaduhaye umwanya wo kuboneka hano, kubera ko kubona umwanya bigorana. Ngubu dusenga kuwa gatandatu, ariko amahirwe ni uko gahunda nari nyizi, mvugana n'umuyobozi ko batangira kuri gahunda yo mu masengesho, none ko nzaba naje kubasura hano nanje kugira ngo twakire n'umuyobozi mukuru wavuye i Kigali. Tudatinze rero, kuko amasaha aba ari kugenda, kandi mu mwanya naho hari umugabo wa hariya muri Nyakiriba hamwe n'ivuriro haruguru gato waraye upfuye, yavuye mu mubiri ejo ku mugoroba, kandi hariya muri Nyakiriba narahayoboye, umudamu we ambera umudiyakoni mwiza. Ubwo rero babimbwiye, buriya mu mwanya ndajayo nje kwifatanya nabo kubahumuriza. Reka twihute dusome ijambo ry'Imana, Zaburi uyu munsi wa none yiganje. Niba ari uko haje n'abaririmbyi, Zaburi ni indirimbo turaririmba. Rero dusoma iyi Zaburi y'125, umurongo wa mbere, ariko numva ndayisoma yose. Abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa, ahubwo uhora uhamya iteka ryose. Nguko imisozi igose i Yerusalemu, niko Uwiteka agota abantu be uhereye none ukageza iteka ryose. Kuko ingoni y'ubutware y'abanyabyaha itazagumya kuba ku mwandu w'abakiranutsi, kugira ngo abakiranutsi be kuramburira amaboko gukora ibyo gukiranirwa. Uwiteka ugirire abeza ibyiza n'abatunganye mu mitima, ariko abiyobagiza mu nzira zabo zigoramye, Uwiteka azabajanana n'ingozi z'ibibi. Amahoro abe muri Isirayeli. Amen. Turaganira amagambo dusomye muri Zaburi 125, hejuru banditse ko ari indirimbo y'amazamuka. Nigeze ndi kwigisha inyigisho za Bibiliya zo bita ngo ni ETD, mbaza abanyeshuri ndisi Zaburi y'amazamuka, indirimbo y'amazamuka uyumva ute? Ati ni indirimbo zo tuzaririmba tuzamutse mu ijuru. Yumva ari byo, mbese yumva ko ari byo by'ukuri. Ariko iyi ndirimbo y'amazamuka, izi ndirimbo z'amazamuka ko ni nyinshi, ni indirimbo zaririmbwaga n'Abisirayeli bagiye gusenga, bagendaga baririmba. Ikitwica rero twebwe, aho kugenda turirimba tugiye gusenga, ahubwo abantu bagenda bari mu nguru bavuga ibyahe nahe, bakagera mu rusengero bacumuye, bahindutse abanyabyaha. Kandi yasenze mu gitondo ngo Imana imushoboze, amateraniro amubera y'umugisha, agakubitana n'abandi, agakubitana n'abakobanyi, agakubitana na babandi twasomye. Ariko ababo bagendaga baririmba. Niyo ndirimbo rero tugiye kuganiraho, kwiringira Uwiteka. Niryo jambo uratahana, kwiringira Uwiteka. Kwiringira Uwiteka niyo ndwara yo kunesha, kuko Uwiteka atazareka abamwubaha. Kwiringira Uwiteka rero ni indwaro yo kunesha, kuko Uwiteka atazigera areka abamwubaha. Ibyiringiro byacu naho biri. Kwiringira ni ibyiringiro. Hari uburyo bwinshi bwo twiringiramo ibintu, ariko uyu munsi turaganira ku kwiringira Uwiteka. Umunyarwanda niba yari umugoyikazi simbizi, ariko yaravuze ngo wiringira ingumi mu nzu, mu gitondo ikagutamaza. Mwene wabo nawe rero sinzi aho yari ari, nawe yaravuze ngo wiringira ijosi rikakubyarira umwingo, rikakubyarira umwingo. Wakiringira abantu bakaguhinduka, wakiringira ibintu bikaguhinduka, bikagushiraho. Nzi benshi bari bakize nyuma barakenye, ukaba utabanyweraho amazi. Abo yasekaga bakamuseka, kuko yiringiye ibintu, abihanga amaso, arabitumbira, ntiyamenya ko hari Uwiteka uri hejuru ya byose. Yanyiganyije biranyiganyika. Si benshi, si n'umuntu ndaravuga wakubitaga n'abantu, kuko yiringiye imbaraga z'abana be. Kanywa n'inzoga ndazishure, akaragira ibigori by'abandi, nkaze wazisanga mu bigori byawe ataha. Ndavuga kuri se wa kanaka, sindabirangurura none nibyo niboneyeho n'amaso yawe. Ariko iby'urubyaro bihindutse, aba hanyuma y'abandi. Abo yanywereye inzoga baratuka, baturongera kuvuga iki wangegera. Abo yaragiye imyaka baravuga bati wongere upime, arazigurisha. Wakiringira urubyaro rukaguhinduka, rukagushiraho. Bari biringiye amazu se muri Kongo mu gihe c'ibirunga byagenze bite? Ikirunga cararutse kirahanagura, hasigarara amahindure. Wakiringira umugabo agapfa, ugasigara uri umupfakazi, baramu bawe bakakwangaza. Nabonye umupfakazi akiri na mugabo we bagendaga mu soko, ukabona bari kugenda baranyugusa utareba, ariko umugabo amaze gupfa, umupfakazi baramwubahutse, nyirabukwe aramwirukana. Akiringira umugabo agapfa, akiringira umugore agapfa. Nabonye umugore wapfuye tugiye gushingura, umugabo arahahamuka, mbura uko ndashingura, manza guhumuriza umugabo. Murasenga musigaho abandi. Dore umuhango ntushobora kuba. Reba abandi banyamashengesho basigara baramusengera, bakora umuhango umugabo atahari, yahungabanijwe n'uko umugore we agiye. Kandi wahungabana utahungabana, ntushobora kumugarura. Iyi Imana yashizeho iherezo, iba yarishizeho. Turi kujana. Ni byinshi umuntu yavuga wakiringira bikaguta amazi. Umudiyakoni wo mu Gakenge waraye mu mashengesho, agasanga mu gitondo inzu yamanutse, inganga imanuka n'inzu n'umugore n'abana. Uzi kubona amasanduku 5 mu rugo? Pasitoro yaratubwiye ati guhumuriza uwo mugabo byarananiye, ntawe byarusha. Inzu iragenda, munsi y'urugo haragenda, n'abantu baragenda. Bibiliya ikavuga ngo ariko nubwo ibyo byagenda, abiringiye Uwiteka bo bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa, ahubwo ngo uhora uhamye iteka ryose. Araririmba ngo kuko imisozi yose i Yerusalemu ni ku Uwiteka agota abantu be, ngo uhereye none ukageza iteka ryose. Mwiringire Uwiteka rero, naho ibintu byahinduka, mwiringire Uwiteka, kuko abari mwiringiye ntibazakogwa n'isoni, abandi bo bazakogwa n'isoni. Dawidi niwe wavuze ngo keretse abazava mu masezerano nta mpamvu, abo bo bazamwara, bazakogwa n'isoni. Mugume mu masezerano, ibintu nibihinduka mugume mu masezerano, ibintu nibivurunga mugume mu masezerano, niba hari ibikomeye mugume mu masezerano, kuko iyo twizeye iri hejuru ya byose ibirusha amaboko, nubwo byahurura kuruta imigezi, ariko iyo twiringiyeyo iri hejuru ya byose. Bazagira ikigukura ku mwami wizeye, kuko afite imbaraga. Haleluya. Ariko ibyiringiro ndibikoza isoni, ibindi byakoza abandi isoni bakamwara, byahinduka bakamwara, ariko abiringiye Uwiteka ndibazamwara, kuko nibarira izabahoza, nibataka izabatabara, nibahamagara izabumva. Ariko abiringiye abantu, hari benshi batuye munsi y'iwawe no haraguru y'iwawe n'imbere y'iwawe, batewe n'abajura batabaza, nawe ndubyuke kubera gutinya ibisambo ngo bitakwitemagurira. Ni benshi batabaza no ku matelefone ntihagire uwumva. Ariko abiringiye Uwiteka nibatabaza izabatabara, kandi bataratabaza izabatabara, bataravuga izamenya ibyo bashaka kuvuga, izababera amaso, ibabera ingabo, ibakingira. Bibiliya ikatubwira ngo ntibazakogwa n'isoni. Ahubwo bazakina ku mubyimba, bazashinyagurira ibyabahagaze imbere bikabasuzugura. Haleluya. Ariko uyu munsi hari ibiguhangara bikagusuzugura no kugufata uko utari, ariko ubibwira ngo niringiye Imana ifite amaboko. Ingoma ya kabiri, ndumva inje mu mwuka. Ingoma ya kabiri, ibice 32, umurongo wa 7 n'uwa 8. Hagira unsomera iryo jambo, numvishe rinjemo muri uyu mwanya. Iyo turisome, Ngoma ya kabiri, igitabo cya kabiri cyo ku ngoma, ibice 32, 7, 8. Nimukomere mushikame, ntimutinye kandi ntimukurwe umutima n'umwami wa Ashuri cyangwa ingabo ze zose ziri kumwe nawe, kuko iyo turi kumwe ikomeye iruta abari kumwe nawe. Mu ruhande rwe ari kumwe n'amaboko y'umubiri, ariko mu ruhande rwacu turi kumwe n'Uwiteka Imana yacu, nidutabara kandi ije kuturwanira intambara zacu. Nuko abantu bishingikiriza ku magambo ye Hezekiya umwami w'Abayuda. Twakira ijambo ry'Imana. Nubwo ibintu byaba bihagaze bihagurukiye kukurwanya, ariko kuko wiringiye Uwiteka, umva icyo ivuganye nawe. Kabone naho baba benshi, ivuganye nawe ngo ntubatinye, kuko iyo uri kumwe nayo ifite amaboko kuruta abari kumwe nayo, kuko wiringiye Uwiteka. Ndaguha ingero. Daniyeli yiringiye Imana, igihe kiragera bamushyira mu rwobo rw'intare. Hari aho wasonye ngo zaramuriye? Ntaho. Daniyeli ibice 6, umurongo wa 24, ahubwo ngo bagiye kureba ngo basanga ntacyo yabaye. Umwanditsi yandika neza ngo kuko yari yiringiye Imana ye. Ndi kubabona ngabona ndanezerewe cyane. Sadrake na Meshake na Abedenego bari bafite kwizera, bizeye Imana, barayiringira ko ifite imbaraga kuruta abantu. Dufite Imana irusha imbaraga umwami wa Shuri. None se ko haje itegeko ko utararamya igishushanyo, kuko sinshaka kwinjira mu nguru ndateguye, kabatararamya igishushanyo baratabwa mu muriro, babongeza 7, umuriro w'itanura uri ngaheriya, kandi bari bagambiriye kugira ngo babajugunyemo bapfe, kuko biringiye Imana, bari gusenga Imana kandi bibuzanyijwe. Bibiliya iratubwira ngo kuko bari biringiye Imana barabafasha, babajana muri ibyo birori. Umunsi mukuru wo kugira ngo beze ico gishushanyo umwami yakoze. Haba amategeko ngo nimwumva amabubura, mukumva inanga, mukumva imirenge, mukumva amafirimbi, mukumva imbundu, mukumva iki, mwese ku munota wa nyuma mwubarare hasi mwese, kuko ari uho muraba mufatanyije n'umwami kweza igishushanyo yakoze. Shadrake na Meshake na Abedenego bari aho hantu, kuko biringiye Imana ifite imbaraga. Bumvira baratangaje bati kandi abatarubarara barajugunywa muri ririya tanura ry'umuriro. Birabekabeka. Ariko Shadarake na Meshake na Bedenego bumva ijwi rirabwira ngo: "Ndimutinye, ndi kumwe nawe." Abitayanga baritayanga, ureke byitayange, reka bivuge, reka bisakuze, reka bihige, reka bigambirire. Humura, n'imigambi yawe ntizasohora, kuko wiringiye Uwiteka. Bibiliya tubwira ngo abawiringiye ntabwo bazakorwa n'isoni, kandi bameze nk'umusozi wa Siyoni. Reka uko basakuza niko bazamwara. Sadrake na Meshake na Bedenego bagiye kumva babona ibyavuzwe biraba, ariko aho bari bakumva Imana iri kumwe nabo, irabakomeje: "Nimuhumure, nimuhumure." Amabubura, inanga ziravuga, baracuranga nyironge, bose biragiye barubarara. Sadrake na Meshake na Bedenego basigara bihagarariye. Nta mwanya dufite wo gupfukamira Satani ngo tuyiramye. Twarakoreye Imana, twiringiye Imana ifite imbaraga. Ko barabwira ati: "Rero mwumve, ubwo mwanzi tugiye kureba ko Imana yanyu irabatabara, ikabakiza amaboko y'umwami mwasuzuguye." Abahungu bati: "Naho itadukiza, naho itadukiza ikatureka, twebwe ndi turayihemukira ko dupfukamire igishushanyo." Babajugunye mu tanura ry'umuriro, bababoshe, bageze mu tanura ry'umuriro riri kubakayaka. Imana iti: "Uhaze wa muriro we," kuko twiringiye Imana y'umuriro, ifite umuriro waka kuruta uw'abanzi bacu. Ndikaje karinungarika imbere yawe ngo nzakuroga, ngo nzaguhekura, uzapfa utabyaye, uzabyara abahungu n'abakobwa, kandi uzabarera. Umva uko yabwiye Zerubabeli afite ubwoba ngaho, yaramubwiye ngo: "Iyo misozi iri imbere yawe yitiki kejo ndayihindura ikibaya." Byose biranagana mu biki? Dufite Imana. Abajugunyamo mu tanura ry'umuriro uri kubekabeka. Imana iti: "Sha, attention." Umuriro uhinduka ng'amazi. Abahungu baramanuka neza no mu tanura ry'umuriro. Bageze mu tanura ry'umuriro, ibyo batinyaga ngo ni umuriro basanga byabaye akayaga. Ibyo utinya n'ibyihindura sha, ubanza iri hafi guhindura amateka yawe. Humura, ndukuka umutima n'umwami wa Shuri. Ubwo baravugana bati: "Ibyo twabonaga ni ibiki byabikabikaga hakiskusi?" Barabibura, kuko Uwiteka yururukiye gutabara ubwoko bwawe, kuko Uwiteka yururukiye gukoza imigambi ya Satani. So uko niko agiye kururukira guhagarika ibiguhagurukiye, uko niko agiye guhaguruka kugira ngo ateshe agaciro, asuzugure imigambi y'injakura, kugira ngo yiheshe itubahiro mu torero yaguze amaraso y'ibiciro. Mu itanura ry'umuriro. Ariko igihe kigeze, mama aravuga ati: "Muje kureba ko bakekembutse, noneho muzimye umuriro." Ikicokere kive mu bantu. Baje kurunguruka, basanga harimo bane bari kugenda mu itanura ry'umuriro. Baragenda babara inkuru, bati: "Twabonye bane." Ati: "Hajya bari bangahe?" Ati: "Bari batatu." Ati: "Twabonye bane." Ati: "Ariko uwa kane yasaga n'umwana w'intama w'Imana, nubwo tutamurebye mu maso." Mwami aravuga ati: "Bisimbyumva." Arategeka ati: "Ubwo bimeze guca, mugende mubakuremo, ariko turapfuye." Babakuyemo. Ndi kwihuta ngo nigerere ku bindi, ngo barire inguru. Abagore bakundaga inguru rero, urazibabariraga nyine. Noneho ariko kuja kubakuramo, wa kane baramubura, havamo Sadurake na Meshake na Bedenego. Humura, izo turi nazo sha, ntabwo bazi umubare wazo. Bibiliya iravuga ngo bamwe biringira amagare n'amafarashi, ariko twebweho tuziringira Uwiteka. Bazadushinyagurira, bazacura imigambi, kuko twiringiye izimya n'umuriro, izabihindura ubusa. Turi ku jambo rivuga ngo kugira ute? Okay. Sadurake na Meshake na Bedenego bavuye mu itanura ry'umuriro. Umwami atuhereye none rero singiye gupfa nabi. Imana ya Sadurake na Meshake na Bedenego aba ari ihimbazwa muri iki gihugu, aba ariyo yogezwa. Ariyo yogezwa. Turi kujana, ariko turi kujana, turi kujana. Yambwiye ngo niyo bamwe niyo muri Zangura, abandi n'aba hariya haraguru kuri Zion Temple kwa munywanyi wanje hariya haraguru. Dufite Imana ifite imbaraga. Tumva ariyo mbwiriza none, ndabwiriza Imana ifite imbaraga, Imana ihindura ibyanze guhinduka, Imana itesha agaciro imigambi ya Satani, igasuzugura ibyo twatinyaga, igabihindura ubusa. Imana ikubita hasi amasezerano y'abantu, ikuburura amasezerano yabo.